Uramenye ako kantu ni kabi. Comedy. Ya comedy. Iwacu nta muntu yigeze yiyahura, iwanyu Gusa se kwiga bariyahuye gusa. se? Ako shaka ibya salamu ariko byanyu mwirwe mwiharaje uno munsi nibi. Kandi ari umunsi w'irayidi. Uramvuguruza nkande. Ariko mana yanjye, agani mubasize mwabasenze. Idini ryacu rero ritwemera ko mbere yo kujya ubanza kwivuga. Nkaba nazindutse nje kwivuga se. Si n'ibyo byose. Watwereza aho bimeze, tukajya kubyihorera. Comedy channel nziza ya comedy. Gushaka dogo. Yego boss. Kiziye amazi ko mbona amasaha yagiye sha. Eee. Gira vuba, gira vuba, bagiye kuza mu kanya. Kamwaka kamwakwanye. Nta kazi kawe, ibyo birakureba. Gasuku comedy. Ooh, ooh, Turi gukora ibintu byinshi bituma mwishima cyane, riragukore umuti ni Gasuku Comedy. Ni nindarutiraho warasigaye buro cengirenze ni Gasuku Comedy. Ikatsi kwa Sharifu babuzera. Numva hanahumura cyane. Ayi pilawu ndayirya pe. Nta, iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Twabamenyesha umunsi w'irayidi ni ukuza mugenda muhunze umunwa ngo Ngenze kubusura ariko ngiye. Ni abashyitsi nkeneye, subirayo. Ubundi se arasanzwe hano karasi Ariko oya, ariko si iki. no munsi ari guhumura cyane. Ari guhumura aho ni ibintu bisanzwe nyine tu. Ari guhumura ariko uwari guhumura nta byaha biri guhumura. Bibaye byiza waba yigendeye. Ariko se Gasuku, kutaba wabihashye wagiye wituriza umuntu. Wowe wabihashye. Gusa wowe wabihashye kuri kumbuza. Aha ni kwa sasa cyane kwa nyoko, ngende umwana waho. Uri karyasi, ntabwo uri umwana wawe. Ngende ni karyasi. Hariyo n'andi karyasi uno muryango nawe winjiramo. Oya, aho ngaho nanjye nawe ndengere ntabwo. Nabivuze njye ntabwo njya muri uno muryango, urumva? Ariko se wareka tukavugana. Kavugane na bene wanjye, njye ntabwo ndi bene wanjye. Bose waza ari bazi ari we. Nawe uhari. Bose bikagenda bite ibingi. Nawe sha uramwimyoza nta soni. Sorry iki. Umwana wawe wakaryasi bw'iki gihe. Njye naje kuramutsa bosi. Uracyanyita karyasi, urava kuri uru rugo uracyanyita karyasi. Aho ngaho ngiye nkukubise ubu bose yavuga ngo narengeye kamwihore. Mufitanye gahunda se? Tutayifitanye. Hari umuntu uhanga mufitanye gahunda n'ubu? Bose tugiye gusara. Mu kanya harabira yita. Bose uri umusilamu? Oya, ndi umurokore. Muracunga ubwega ku nzu z'abantu. Ese ndiko mutungana byagenze gute sha? Kino cyose. Tucyoye na bene wacu. Ariko sha asoma nawe waza ku muryango. Ese si karyasi yawe noneho. Karya kandi nawe no muryango ntabwo winjiramo, nabikubwiye. Bakaryasi b'iki gihe bigize ababosi kandi ari inyana zimbwa. Sawa. Gasuku, mureka atambuke. Ntako bose nawe kuko kwinjira gutyo gusa. Ba mu nzira, njye nawe nabivuze, wowe uri inyana yimbwa. Arinjira ariko ntabwo ararya bose. Wiriwe Sharifu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Kuki mwari mwatinze sha? Ya karyasi rwose. Rwose iriya karyasi yawe iba yazanye Imana ibibazo. rero ni uko twihanganira. Rwose ni ukureba uko mugenza. Amasaha yakuze. Inzara yari inameze nabi. Ni ukwihangana. Eh, Uyu munsi rero tugiye gusaba irayidi turebe ko twahaga. Oya, ntabwo ari uguhaga. Bize Rwose. dusangire umunsi mukuru hamwe w'irayidi. Umunsi w'irayidi harimo no kurya, ariko ubyibuke. Kurya birazamo niba ari ngombwa. Bihora biri ngombwa kuko ari ayashyizeho uyu munsi. Ahubwo se waje wenyine ra? Yaje jyenyine rwose. Abandi se baba bajya hehe? Okay, ubwo se ni wenyine uba ukeneye ipirawu gusa kuruta abandi? Ega ntabwo abandi baba babihashye. Ubwo se wabihashye? Tureke da, byari ugutebya. Gasuku Comedy. Ooh, ooh, Turi gukora ibintu byinshi bituma mwishima cyane, riragukore umuti ni Gasuku Comedy. Ni nindarutiraho warasigaye buro cengirenze ni Gasuku Comedy. Comedy. Ooh, ooh, yeah. Comedy. Ooh, ooh, comedy. Turi gukora ibintu byinshi bituma mwishima cyane, iragukorera umuti ni Gasuku Comedy. Inindarutiraho warasigaye. Uramenye ako kantu ni kabi. Gasuku Comedy. Warasigaye buro change rirenze ni Gasuku Comedy. Comedy. Turi ku Gasuku Comedy. Mbega inzara we, mbega inzara, inzara yateye none urabona twarapfutse, mana yanjye we, mbega inzara, mbega inzara, mbega inzara we. I don't want peace. I want problems always. Comedy. God have mercy upon us. Gasuku Comedy ni channel nziza ya comedy. Gasuku Comedy ni channel nziza ya comedy. Yewe yewe. Muraho. Meze bite se? Sha meze neza. Amakuru se? Ni meza. Njye banyita Fabrice, wowe bakwita ngo iki? Nanjye banyita Vibes. Bakwita Vibes? Njyewe nitwa Vibes. Yego Vibes we. Ahubwo se reka nkubwire. Hari ahantu hano hepfo habaye ride kwa Shehe Sharifu. Kwa Sharifu. Uyu munsi ni ride. Uyu munsi ni ride. Wowe mbega inzara. Uyu munsi ni ride. Ko numvise uvuze inzara se niho inzara yawe igiye gushira. Kwa Sharifu hano hepfo. Aha hepfo kwa Sharifu. Ndangiye. Ndahazi. Ko nkubwiye ngo uhandangire, ndakubwiye ngo umerekeze. Ariko nta ntaguherekeza kugira amakuru angira utagenda iyo bari ingo nyinshi. Okay, nta kibazo. Nta Ubwo nawe ushaka iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu Gusa se kwiga bariyahuye se? gusa. Tugende. Yo kwa Gasuku Comedy ni channel nziza ya comedy. Gasuku Comedy ni channel nziza ya comedy. Ariko dushobora kuba tugiye kuhagera kuko numva hatangiye kwiranga. Aho niho kwa Sharifu. Aho niho kwa Sharifu. Aho niho kwa Sharifu, ahubwo reka tugende. Assalamu alaikum. Kizaza. Ese usanzwe uri umusilamu? Sindi wari kwa mugizi w'akagari. Kandi ubwonko bwe nibyo nzi byasanga ari bije kuvumba ube guterurira aho sha buretse ndahangana na busha uno munsi nawe uragira icyataye atayikurikiye. God have mercy upon us. Ako shaka ibya salamu ariko byanyu mwirwe mwiharaje uno munsi nibi. Kandi so abazamu bangaha Nta muntu winjira aha ngaha atabikorere. Urumva? Sabiki? Nuko bimeze. Kandi ari umunsi w'irayidi. Uramvuguruza nkande? Haha, ndimo ndabumva rega murahimba muhimba ibiki? Uyu nugira ubwoba n'ikaryasi ntacyo yadutwara. None se yavuye mu nzu Uretse tubwire boss we, genda ikaryasi wanyu. Agatsinda utugabo dutoya two dupfa. Rekura utongera kunkoza iyo mishito nkahita utongera kunkoza iyo mishito. Reba akagabo kadutangiye. Nanjye ndagupfuna. Nanjye nagupfuna ariko. Ipirawu ntiri kukuvugisha ayo magambo. Ahubwo se ipirawu niyo ikuzanye aha ngaha. Ntabwo ari ituzanye. Nanjye rero ntabwo ari inzanye. Tuje guhura nk'abayoboke ba Isilamu. Sawa rero umusilamu we. Ujye kurya ipirawu kwa nyoko. Aha ngaha ntabwo ari kwa. Ucyumva ko ari ituzanye? Wiki? Ucyumva ko ari ituzanye? Ahubwo se ntabwo ubibona ayo matama ni ay'abantu babonye ipirawu. Bose warari se. Ahubwo se ubushize ahiririye. Wagiye kuri. Subiza urwo rutsika hasi niya. Subiza urwo rutsika. Si noneho yamukuyera. Abandi yabazanaga Sharifu kuko yagiraga abantu bagira umutima mwiza. Baramaze. Wabaye umukara nuwe. Uyu nguyu reba akarurumba karamwishe nta kirenga. Abantu bo ku Kibendera nibo baba bateye. Ubu naho ku Kibuye. Ariko nyumvire kwera abone bande gusakuza. Babona aho waje kubana amanyu. Ceceka ndaje. Nje gucura umuntu. Ariko mana yajyaga ari mu basizi mwabasenze. Ntabwo ari mu basazi bose. Ni mu basilamu. Salamu alaikum. Salamu alaikum boss. Ngo bya salamu alaikum se mwebwe musanzwe mu hasi ya mubundi. Boss yaduhaye tugahita natwe ko turi mu baje aho ngaho. Ubu se namwe dufite gahunda ra? Ntayo twari dufite ariko turayigeza kano kanya. Twaje muri abo ngabo bari aho. Bayigize ku munsi w'irayidi. Ako si uyu mukozi noneho boss wamukuye. Ako se boss ibintu nabonaga uno munsi byose ubundi ko bitajyaga biza muri uru rugo byagenze bite? Niba nk'ibi ngibi. Uno munsi ngo wakubona nawe. Mbese tuvugane na boss. Se uyu mukozi noneho yamukuye. Ntuzaka akagabo akagabo umuntu agakwizayo. Okay. Gasuku bareke binjire. Sharifu salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ubuse urawa ari mu biki? Indasha. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yego, Ase mwe nukuza murarwana gusa. Ako se boss Reka rero umukozi wawe yaraducanze. Nimwinjire. Boss. Ako nyine cyo mubwira ko abantu binjira. Mwinjire. Iki Uriya mukozi wawe se. Umukozi wawe nawe aba yadusuye. Asumani. Salamu alaikum. Alaikum salam. Mwamugiye hehe? Assalamu alaikum. Nibyo. Mwamugiye hehe? Batuye hano kwa Sharifu. Ukora iki? Kwa Sharifu. Reka twari twumvishe. Mugabanye tugambo twawe tuganire. Tugambo twatugabanyije. Ndumva mwese muzi yitumye turi aha ngaha. Turakiki ko twazindukiye. We nande? Jewe ni Ndayana. Ngodi muzi kuvuga ubusa. Ariko turumva wagira ngo mwagize mu rukiko. Suyu. Oya natubwira ari kutwicisha inzara. Okay, ukuntu bimeze rero twese ntabwo tuziranye. Twabanza twarya ariko twavuga nyuma. Ariko nibyo rwose. Oya aho nawe mwibeshye. Idini ryacu rero ritwemera ko mbere yo kujya ubanza kwivuga. Nkaba nazindutse nje kwivuga. Si nibyo byose nkaba nazindutse nje kwivuga. Sawa rero ngo ni mwitahire. Ubutaha nta birimo njye banyita Sumani. Njye banyita Haji. Erega nanjye uno munsi banyita Karibu. Boss uzi ikintu kibaye? Uzi ko ngeze hariya ndasita ibiryo bitahita bimeneka. Ni kabiri. Watwereza aho bimeze tukajya kubyihorera. Nakinaga ariko najya zino ngiye turazeye ko zataha. Kumbe ndabona zikiri seri. Nta kundi kabande bizana. Gasuku Comedy ni channel nziza ya comedy. This man. don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. No, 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 no. Don't run! Murife! Murife, don't run! Wagye paa bi pii na ɛdi. The blood of Jesus! Mureke igitekerezo. Gasuku Comedy ni channel nziza ya comedy.